mu mudugudu wa Ruhuha mu kagari ka Rusagara ni mu murenge wa Mbazi mu karere ka Huye. Humvikanye inkuru uyu mugabo witwa Byangabiza Gervais. Uyu mugabo ngo yaje gukubitwa n'umukozi ukora mu rugo maze ngo amukubita icyuma mu mutwe ndetse no ku kuboko. Ibyatumye uyu mugabo ajyanwa mu bitaro bya Kabutare. Uyu mugabo akimara kugera kwa muganga mu masaha mu gitondo ngo haje gucicikana inkuru muri aka kagari ka Rusagara yuko ngo uyu mugabo yaba yitabye Imana maze abaturage n'inzego z'ubuyobozi bihutira kujya kumucukurira imva ndetse no gushaka isanduku yo gushyinguramo uyu mugabo. Ibi byaje kurangira bagiye mu bitaro bya Kabutare bagiye gufata umurambo w'uyu mugabo wari wamaze gucukurirwa imva. Bakigera kwa muganga basanga uyu mugabo ari muzima ari kwinywera gakoma. Umunyamakuru BTN TV yaje kuganira na bamwe mu baturage batuye muri aka kagari ka Rusagara maze aba baturage bamubwira uburyo bagiye gufata umurambo kwa muganga. Uyu mugabo wari wabitswe ko yapfuye yaje kurangira ari muzima. Ikibazo nahuye nacyo nagiye kogoshesha umwana nimugoroba, ngiye kumwogoshesha ubwo usanga nyiri kogosha na uhari ubwo njya kwa kumuriro ahantu hari umukobwa aho ngaho hari umukobwa nari nahaye telefoni ubwo haruguru hari undi muhungu uri gukata indabo simuzi uko yitwa nanjye ndumva yabatanze ubwo akababwira ati ngo iyo telefoni ngo nimucomeke iyo telefoni muyimucomekere ubwo uwo muhungu wese anema amwita iyo kupa iyo sekateri ubwo mba ndi kumuhunga abakubiza hano ku kaboko mba ndaguye umwana ari kuba tubibwa ibyakuwe cyo nyuma simbizi umwana ari kuba turi kumwe n'uyu mwana we wanjye w'umukobwa ubundi ngo bari baze kwegewe bashaka kwica mukuru wanjye ngendera mu kigare cya mukuru wanjye. Umugore wa Byangabiza Gervais ngo yaje guhungabana cyane ngo akimara kumva iyi nkuru yuko ngo umugabo we yapfuye. Ibyatumye ngo ashakisha imyenda yo kumushyinguramo indi nayo ngo ayikuraho ibipesu n'amamashini ngo kugira ngo abone imyenda yambika umurambo w'umugabo. Gusa nawe ngo yatunguwe no kugera kwa muganga maze ngo bashakisha muri moruge babura umurambo ariko ngo bagiye mu bitaro by'abarwayi ngo basanga uyu mugabo ari muzima ngo ari kwinywera agakoma. Ugeze aya magingo haba Byangabiza Gervais ndetse na bamwe mu baturage bate muri aka gace ntibaramenye byinshi ku by'iyi nkuru y'igihuha yo kubika umuntu uri muzima kugeza umuntu bajya kumucukurira imva ndetse bakanamugura n'isanduku yo kumushyingura kandi umuntu ari muzima. Urabona yuko yazamuka ajya kogoshesha umwana ubwo rero hari hakiri kare igihe cy'uko mugoroba kumva ngo baramutemera ariko bamwe tutabashije ntabwo twashoboye kuhagera twumva ngo yageze kwa muganga ariko bwarakeye. Aho turi ahangaha turimo tuvuga tuti umuntu yareba n'utwo yajyana n'uwamurayeho akamugemurira tugiye kumva twumva abantu baravuze bati byarangiye jye nari no mukaba undi ngo yanapfuye anamusekera atari kuzeshahuwe ya barawunyimira iki koko ubwo nibwo amufashe ngo gutyo dore umwana bari bari kumwe nuko niwe waje kudutabaza nijoro nabwo ngo bakajya bagasunika ngo gashaka gukiza se bakakata nk'ariya yaje yikoreye amaraso umwana niwe wadukuye hano tuzamuka twahungabanye turagiye tugiye dusanga koko umuntu reka da. Abaturage bate muri aka gace barasaba ko Byangabiza Gervais yarenganurwa n'ubutabera maze ngo uyu wamukubise akabasha kuba yakurikiranwa maze ngo agahanirwe ibyo yakoze. Ku murongo wa telefone umunyamakuru BTN TV yaje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbazi Uwimabera Clemence maze tumubaza byinshi ku by'iyi nkuru y'uyu muturage. Uyu muyobozi yadusubije agira ati mu masaha 12 z'umugoroba niho mu kagari ka Rusagara byabereye hanyuma umuntu witwa Byongire Théogène yajyanye amakimbirane n'uyu mugabo Byangabiza yamusanze aho akorera arimo akatoga indabo hanyuma Gervais abanza gukubita uwo musore amukubita inshyi ebyiri ndakeka uko bambwiraga hanyuma undi nawe amukubita sekateri arimo akatisha indabo aramukomeretsa cyane. Abaturanyi bahise batabara kubera ko ari hirya gatoya y'umurenge
babanza kujyana inkomere kwa muganga bageze muri centre de santé aho basanga yakomeretse bikomeye ambulance rero yamutwaye imutwara nta muntu w'umuryango we wari wakabashije kuhagera kuko turi hepfo gato ni mu midugudu itandukanye ambulance arihuse mugeza Kabutare turi mu nzira tujyayo murumuna we mukuru we witwa Ntawurushije intege ahita avuga ko amaze kwitaba Imana ugeze ubu ibitaro bya Kabutare byaje gusezera uyu muturage byangabiza Jerry dore ko twamusanze mu rugo rwe ari arwariye ari kuwo mukubise nawe yaje gufatwa n'inzego z'umutekano gusa nanone ibi si ibintu bisanzwe kubika umuntu ndetse bakamucukurira imva kugeza naho bamugurira isanduku bagera kwa muganga bagasanga uwo bari bagiye gushyingura ari muzima iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samsoni ubu ndi kumwe na Byangabiza Jarive wari wacukuriwe imva none uyu muturage yaje kugaragara ari muzima aha ni mu mudugudu wa Ruhuha ni mu murenge wa Mbazi mu karere ka Huye. Aba baturage bavuga ko batewe impungenge n'ubu bujura bumaze gufata indi ntera bukorwa ahanini n'abaturuka mu nkambi ya Nyabiheke baturiye nubwo ngo baba bafite ibyitso hanze yayo baramanuka cyane cyane bakunda kubitegera hano mu hepfo mu mbura amazi boraza aranywa agatsiko kantu nka batanu kazi ugahita ubagwamo hagati baragufata bakakwambura ibyo ufite mbese ugura nk'ibyo kurya wamara kubigura bagahita baza bakagukiraho urugi bakabijyana na rya tara ryo mu itende niba baryanye barigurisha Nyagahanga nkumva induru ziravuze ngo babambuye telefoni ngo arayijyanye ngo arayijyanye ubwo akavuze induru bakaza guhurura bagasanga barenze kare urugero ni umumbura amazi nabo bita Nyarwambu iyo hepfo nabo bita ku kiyaga naharanyarukoni bimeze gute aho ngaho rero umumama ahanyura na telefone niyo yaba yifashe mu ntoki gutya bakaza bakamuyera bakayifata abo yaguhohotera akagukubita cyangwa se akagutera n'ibyo byuma kuba barabyitwaza bitewe n'ingamba mbi baba bafite zo gushaka amaro baratwambika ubusa barajya mu mazi imyenda y'abagore bose bakayitwara bakajya kwirwa bayigurisha bakomeza basaba ubuyobozi kuba bwakaza umutekano gusa ngo kuba abajura bafatwa bakagaruka bishobora kuba ari bimwe mu bituma ubu bujura budacika bakaba bagabanya uru rugomo rw'ino nkambi nyine rw'abo basore b'umwami w'ubujura nuko badufasha bakajya abo hanze bakajya bacunga abo mu nkambi bagacunga abo hanze oya cyo nasaba leta se nuko bakurikirana abo bantu basigayemo dore aba hano bafatanya na bariya none habangaba bakabahamagara bakajyana hamwe bakiba bakajyana hakuri leta nuko gutabara izo nzererezi cyangwa izo ngegera ko baratuzengereje mwazi dushakira zikagira icyo mu kazi genzu ko namwe mwumvuga kandi ni benshi hano mu nkambi no hanze baguregereza hano mu nkambi no hanze ni benshi cyane baguregereza kabisa bwacu bakamufungura bamujyanye bakabajyana insinda bagahiriyo ariko ntibamugarura iyo bamugarura sinzagenda sejo sinzaza mbayikise biraza ubwo byihuriza hamwe n'ibyamuri ntungaruze yaba n'abamugera bose baramuka bakazino bagahorera hamwe ubu nimba ari ugutega bakagutegera hepfo burirwa bakaza muri ntungaruzi leta nuko yaduha nibura abasirikare iyo baje nibo babacogozaho gakeya ubundi bagenda polisi urabatwara ikongera ikabagarura twasaba ubufasha kugira ngo natwe abaturage nyine bakaduha indorerezi abasirikare iyo baje abo bajura barahunga Mutangana Olivier n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyabicwamba kamwe mu duturiye iyi nkambi atangaza ko koko iki kibazo bakizi gusa hamaze gukorwa intonde z'abakekwaho ibi bikorwa igisigaye ari ugukurikiranwa yes niko bimaze ramajoro afite umubare munini uri hejuru wakorwa mu nkambi kuko impamvu zabyo buri wese yabitekereza uko bitandukanye benshi ntabwo bafite imirimo baba barimo ibakepinga kuba bizi rero uko biyegeranije ubukene bukiyongera bakabona babuze amafaranga bagenda bashakisha inzira inzira imwe mu zo bahitamo mbi ibiyo ngiyo haba gukorwa urutonde rw'abo bantu bakekwa ko abo bari abajura warangije gukorwa haba ari abanyenkambi cyangwa se n'abandi bari muri host community bari mu baturage basanzwe rwarakozwe kandi benshi bamaze kwigishwa n'abasigayemo twatanze urutonde ku nzego z'umutekano kuri polisi
kuririmbo ndetse dufite n'amahirwe yo kuba twarabonye abasirikare bo kutwasista kugira ngo abo nabo basigayemo babashe gukeburwa nabo n'abanyarwanda bacu nuko ibitekerezo byabo byafashe iyindi ntera ariko nabo twizeye yuko bazahinduka. Akomeza asaba aba baturage kujya batangira amakuru ku gihe yabo bakeka kubangamira ituze ryabo ngo kuko ubuyobozi buhari ku bwabo. Ibarushimwe Biwiki Kevin Christian, BTN TV mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda.